waba warigeze kumva umuntu acuranga indirimbo ariko hagati ya kodi imwe n'indi agenda akubitamo izindi kodi, none wagerageza kubitegera bikagucanga? Uyu munsi ngiye kukubwira iryo banga uko byitwa, byitwa passing chords. Igihe cyose wumvishije passing chords baba bavuze iki? Reka tujye kuri piano mbigusobanure, ntucikwe, ubwire na mugenzi wawe arebe, twese twigishanye. Rero kuri passing chord icyo tugiye gutangiriraho, turatangira kuri passing chord ya chord yitwa diminished. Niba ndi kuva kuri 1, reka tuvuge muri key F sharp, va kuri 1 njya kuri 2, nshobora gufata aka kari hagati yazo, aka akaba ari ko ngira diminished. Diminished tuyibona gute? Tufata major kwanza, hanyuma ukagira minor, hanyuma ugasubiza nake inyuma ka gatanu kagahita kagira diminished ya yakodi ushaka. Niba ndi kuva hano, nyuzemo hariya, nicyo bita passing chord. Ndapasinzemo hano, mbona kujya kuri 2. 2 ya F sharp murabizi ko ari minor. Akenshi iyi diminished chord bayikora bagiye kuri minor. Niba ndi kuva, ni ukuvuga ngo minors dufite muri F sharp dufitemo iyi 2, tukagira kandi n'indi minor ariyo 6 cyangwa 3. Ok, reka mbereke kandi. Tuva kuri 1 tujya kuri 2, nshobora gukubita iyi diminished nkajya hano kuri 2. Ngiye kuri gatatu nshobora gukubita iyi diminished nkajya kuri 3. Diminished urumva ufata yahindi ugiye kujyaho ya minor, ugafata akari inyuma yako ukakagira diminished. Yari major gutya ukagira minor ukagira diminished. Ok, iyindi minor dufite ni 6. Mbere yo kujya kuri ino 6 minor, turabanza dukore iyi iri munsi yayo kugira ngo tuyinyuremo tugende hariya, nayo tukayigira diminished. Yari kuba major, minor, diminished. Wenda reka mbishyire mu ndirimbo muraza kubyumva. Hari indirimbo ivuga ngo my God is awesome, yeah, awesome, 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 my God is awesome. Uruvingi ndi gukubita. Ni ukuvuga ngo ugiye kujya kuri 2, nk'uhoraho mpora ntangazwa cyane n'ibyaremwe. Urumva izi passing chords? Ok, muri key yose urimo mfa kuba ugiye kuri minor gusa. Niba muri C, ngiye kuva muri C njya muri hano, ndava hano nyure kuri iyi nyigire diminished. Ok, sawa, mugere mubifate no mu zindi key zose. Hari n'indi biva ngo I love you for name is the name of Jesus. Mva ngiye kujya kuri no 6 nshatse nakubita ngo pa pa reka mbicurange muve. What a beautiful name is, what a beautiful name it is, I am a Jesus. Ubwo ndumva mwagenda mukitoza za diminished cyangwa iyi. Murakoze, ndizera ko bibafasha. God bless you. Ndizera ko wagize icyo ukura muri rino somo ry'uno munsi. Niba utarakanda subscribe, wikande kugira ngo tuzakomeze dushyire ibintu byiza bitazanagucika, uzakomeza ubibone. Niba wakunze aka video, wagakora share, wa likinga, wajya muri comment ukandika n'ikibazo cyose wifuza n'ibitekerezo byose ufite ukabingezaho, kandi tuzakomeza duterana imbere.